kwishobora byose. Haleluya. Shimye Imana yaturinze. Shimye Imana yatumye tugira uyu munsi wo guterana kwera. Izina ry'Uwiteka nirihabwa icyubahiro. Shimye n'umushumba mukuru, niwe ujya utugena kugira ngo tuze kuganira amagambo y'Imana. Imana imuhe umugisha, imugirire neza, kandi tumushimiye kubwo kudutoza kwiza. Uwiteka amwiteho. Shimiye n'abandi bashumba bose dufatanya umurimo w'Imana, baba dusengeye, abinginzi, abakozi b'Imana bo mwibanga, abo bose Imana ibaha umugisha. Kandi namwe ndabashimiye, mwebwe mwatumiwe ku meza ya Nyagasani. Mwikomera amashyi menshi. Haleluya, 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 haleluya. Twongeye no gushimira n'abari bo badukurikirana ku mbuga nkoranyambaga, nabo bahabwa umugisha n'Uwiteka. Reka twihuse dusangire ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana Imana yahumekeye muri nge, kandi ni ijambo ry'Imana nuryizereramo riragukorera. Haleluya, kuko byose bishobokera ubizeye. Reka dusome, reka nsabe n'ubundi Revera wacu ajya adufasha kandi adusomera amagambo y'Imana neza. Reka tumusaba dufashe dusomera ijambo ry'Imana mu Itangiriro ibice 35. Turahera ku murongo wa 10 kugera ku murongo wa 12. Itangiriro ibice 35. Turahera ku murongo wa 10 tugere ku murongo wa 12. Haranditswe ngo, Imana iramubwira iti, witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo ukundi, ahubwo Isirayeli niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isirayeli. Imana iramubwira iti, ndi Imana ishobora byose, wororoke ugwire, shyanga n'iteraniro ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka mu rukiryi rwawe. Kandi iki gihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusigaho bavuganiraga irazamuka. Yakobo ashinga inkingi y'amabuye aho yavuganiraga nayo, ayisukaho ituro ry'ibyo kunywa, ayisukaho n'amavuta yerayo. Amen. Amen. Haleluya. Reka yongera dusomere mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 5 umurongo wa 1 kugera ku wa 8. Yohana ibice 5 umurongo wa 1. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda. Nuko Yesu agiye Yerusalemu, kandi Yerusalemu mu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betesida, cyariho amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi, barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutsi. Bari bategereje yuko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Amen. Aha irindi jambo naryo yadufasha muri Luka, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 18:27 umurongo gusa. Luka 18:27. Arabasubiza ati, ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Amen. Amen. Niyongera asubiremo iryo jambo. Arabasubiza ati, ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Amen. Ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Imana yampaye umutwe w'aya magambo uvuga ngo ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka.
niwo mutwe tugiye kumvamo ijambo ry'Imana kandi tukaza kuwusengeramo. Haleluya. Akenshi abantu tujya twumva ko hari ibintu Imana idashoboye, ukumva ko hari ibingibi Imana yashobora, ibindi ukumva wakwirwariza mu buzima bw'umuntu, ukavuga uti iki noneho iki mbona ndabona Imana itagishobora, ahubwo reka nirwarize nishakira ubundi buryo nabigenza, ariko iki kintu gicemo. Mu buzima bw'umuntu bijya bibaho, kandi ibyo akenshi biterwa n'umwanya wa mbere icyo wawuhaye. Niba warawuhaye Imana urayizera nk'ishobora byose, ariko niba ureba ku kintu uravuga ngo, niba ureba ku kintu gikomeye uravuga ngo iki ntikizashoboka. Akenshi mu buzima bwa muntu ntabwo tujya tubona ko ibintu bikomeye bishobora gukorwa n'Imana. Akenshi dushaka kubiharira abandi bantu cyangwa ikindi kintu cyangwa izindi mbaraga. Mujya mwumva hari abantu Imana igirira neza, ugasanga abantu bitiranije ibintu, akavuga ati biriya ni kuzimu ntibikunda, abantu bagashaka kubitiza izindi mbaraga. Ariko uyu munsi, aya manywa, nje kukubwira ko Imana ishobora byose, irengeye bya bindi utekereza. Haleluya. Ndagira ngo wongere uyigarure mu buzima bwawe, ibe ngari, ibe ndende, uvuge ngo ishobora na bya bindi ntakwishoborera. Ihe icyubahiro Imana yacu. Haleluya. Ibidashobokera abana b'abantu, ku Mana birashoboka. Amen. Icyo kintu kijya gikunda kuba ku bantu, akavuga ati ibi ntibyakunda. Hari ubuhamya nigeze kumva, numva umuntu rwose baramuhize mu bihe bikomeye, aragenda yurira igiti, aravuga ageze hejuru mu bushorishori, abona baje kugitema, arangije aravuga ati ubu ngubu noneho Mana aho ntago wahankura, waragerageje kenshi ariko ibintu bishoboye. Ariko ngo igitero cyarateye, barirukanka bajya kurya ibindi bintu, bamusiga aho ngaho, abona ko ishobora byose. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishobora byose. Haleluya. Haleluya. Sinzi ikibazo ufite, sinzi ikigeragezo urimo, sinzi situasiyo uhagazemo, ariko nazanye ijambo, nakuzaniye ubutumwa bukubwira ngo Imana ishobora byose, na cya kindi yagikora. Haleluya. Ishobora byose. Niyo mpamvu twarimbye indirimbo. Haleluya. Aha rero abandi bantu uretse kumva ko Imana yabo idashoboye, hari abandi bantu bajya muri logike. Logike ni nziza, gutekereza ni byiza, ubwenge ni bwiza, ariko hari igihe ujya muri logike ukibagirwa ko hari ibyo Imana ikora abana b'abantu batakora. Haleluya. Haleluya. Ukibagirwa yuko hari ibintu abana b'abantu bashobora gukora, ariko Imana yacu ishobora gukora, ariko abana b'abantu batakora. Reka nguhe urugero. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo tuze kugabanya logike, twebwe twinjire mu kwizera. Imana yacu iragira icyo ikora kuri uyu munsi. Haleluya. Ukajya muri logike, akenshi wenda tujye mu buryo bwo kwa muganga, buri biologike. Hari igihe umuntu ajya kwa muganga bakamubwira baturwaye kanseri. Mu buryo logikuma, mu mitekerereze tuzi ko nta ndwara, mbese indwara ya kanseri nta buvuzi ntishobora gukira, kereka stade yagezeho. Hari abavuga ngo wenda yari kuri stade ya mbere, ariko reka nkubwire, hari Imana ikiza kanseri yageze kuri stade ya 4. Iyo niyo tuje kuvuga. Ntabwo twaba duteranye hano tudafite Imana ishobora byose, twaba turi mu magambo gusa. Imana yacu ishobora byose, tuyikomera amashyi. Hari ibintu, reka nkubwire, ubukire, ubukungu, ubwiza, icyubahiro ntabwo byakurengera ku munsi w'amakuba. Haleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire
Imana ishobora byose. Naje kubwira Imana haleluya ntabwo byakurengera. Haleluya. Nakubwiye ngo hari ahantu ugera amafaranga ntakurengere. Ndagira ngo wishingikirize kwishobora byose. Twageze muri situation ikomeye. Reka duhere ku ejo bundi ya covid. Hari ahantu wageraga ukaba watanga amafaranga ariko ntakurengere. Hari igihe icyubahiro wakicaranaga mu nzu. Ntushobora gufata imodoka ngo ugende. Icyubahiro ukakicarana. Hari amafaranga utari wemerewe kurotira ariko Imana twarabaye. Haleluya. Imana twarabaye. Ubwiza hari ahantu butagucisha mwene data. Hari ahantu butagucisha. Uciye no mu bihe twaciyemo nko mu Rwanda no mu gihe cya jenoside. Gihe nabaye ahantu dushaka amafaranga icyo tuyamaza turayabura tuyata mu mazi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo wishingikirize kuwiteka. Niwe ushobora byose, niwe wakurengera, niwe wakurwanirira. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nicyo wicaranye nacyo aragishoboye. Komera Imana amashyi. Aho amafaranga atandengeye, aho ubwiza butandengeye, narengewe n'Imana ishobora byose. Haleluya. Imana yavuganye nanjye aho hantu sinzi impamvu bije. Irambwira ngo nzakurokora, ngo kandi uzankorera. Ndavuga ngo aha hantu nahava gute? Aha hantu nahava gute? Ko numvise ijwi nakwiruka, ko numvise n'indege ivuze nacubira. Ahantu nahava gute? Ariko ndashima Uwiteka ushobora byose yankuye aho hantu, aho ubwiza butari kunkura, aho mu butungo iwacu utari kunkura, aho bene wacu batari kunkura. Imana yarahankuye. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bigoye abo ubona nta bantu ufite, hari Imana ishobora kuhagukura. Imana icyubahiro. Haleluya. Ndacyakubwira ngo utekereze kwishobora byose. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Kandi njya kukubwira ngo Yesu Kristo ko yari kera n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahoraho iteka ryose. Uyu munsi ni umwizera, uyu munsi ni umugira wa mbere mu buzima bwawe. Nicyo gikomeye azagikura imbere yawe. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire uwo Yesu twamenye ushobora byose. Uwo niwe wenyine, uwo niwe wenyine, uwo niwe wenyine, uwo niwe wenyine wapfuye akazuka, yarangiza akazura n'abapfuye. Uwo tumwizere, tumukomera amashyi uwo mwana. Uwo niwe wenyine twaje kureba. Haleluya. Uwo niwe wenyine twaje kureba. Wagendesheje ibirenge hejuru y'amazi hashize imyaka 2000, nta wundi urayagenderaho. Ndagira nkubwire ngo ashoboye byose. Haleluya. Haleluya. Kandi icyo Imana yagiye ikora nawe yakigukorera, kandi nawe yakigukoresha. Bisaba kumwizera. Hari umugabo witwa Yosuwa. Haleluya. Umugabo witwa Yosuwa yararwanya, arangije avuga ati aho bigeze akazi ndimo ngiye guhagarika isi ye kwituruna. Ndakubwira Imana ishobora byose. Isi irahagarara, ahagarika izuba, akora akazi. Ndagira ngo nkubwire ni wizere Imana ishobora byose. Hari ibintu uri buhagarike mu izina rya Yesu, bya bindi bidashobokera abana b'abantu ku Mana bigashoboka. Komera Imana amashyi. Ntujye muri logike nziza, ariko ku Mana. Ubundi ibi bintu turimo n'ubupfu bw'ibibwirizwa, ariko nibyo bikora. Tukomera Imana amashyi. Ibi bibwirizwa ubigendere. Haleluya. Twasomye rero amagambo y'Imana. Haleluya. Iyi yari introduction, yari ikintu cyo kukubwira ngo wongere ukanguke. Hari igihe ureba ibibazo ukavuga utari Imana yangiriye. Nongeye kukubwira ngo nkuzaniye itangazo, nkuzaniye pancarte ije kukubwira ngo Imana ishobora byose. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Haleluya. Aha ngaho umugabo
witwa Yakobo. Turavuga ntago tuvuga byinshi ku rugendo rwe. Inkuru za Yakobo murazizi, muzi ko avuka kuri Isaka akavuka kuri Aburahamu n'abana b'amasezerano. Turavuga iri jambo ariko risanishe n'ubuzima bwawe. Haleluya. Aha Yakobo yagize atya, bavuka ari babiri, we na Esawu. Esawu bikinira batya, abamuhaye ubutware kubera ibishyimbo, kandi Esawu yari umugabo ukomeye ushobora kujya kwishakira inyama. Hari igihe rwose ushobora kuba waragurishije ubutware bwawe mu kintu gito cyane, ukagurisha feva yawe mu kintu gito cyane. Nawe rero kuko yari umwana wagombaga kuraga ubutware, nk'umwana wavutse mbere, nk'umwana nyine bagombaga uwa mbere, nawe Yakobo yaramubonye abona afite isezerano, ariko amunyaga gato akurikije febrese ze, akurikije intege nke, amunyaga ubutware. Hari abantu Satani ajya anyaga ubutware kubera ikintu gito. Umuntu akaguha broshete ebyiri, akaguha n'ikirayi, ubutware bwawe ukabumuha. Uri umukobwa ukamwiha kubera broshete n'ikirayi entre. Hari abantu ubutware bwabo bajya babutanga bakava mu cyerekezo cy'Imana bagakora ibyaha kubera ibintu bito bizashira. Ariko ndongera kukubwira ngo witanga ubutware bwawe, witanga icyerekezo cyawe, wikwica icyerekezo cyawe ngo nukuruhijwe n'akantu gato cyane. Haleluya, haleluya. Yakobo rero twihuse aza kugera igihe nyina ari we Rebeka aza kumva ise agiye kuraga Esawu. Ibyo nabyo arangije abwira umwana we, ariganya Esawu nanone undi mugisha. Ariko ise wa Yakobo amwaturaho umugisha mwinshi. Esawu nawe ajya guhiga, aragaruka asanga umugisha wose bawutwaye, ariko nawe hari ibyo bamwatuyeho. Ariko dukomeza urugendo. Yakobo amaze gufata uwo mugisha bamwatuyeho umugisha, umuntu witwa Esawu aravuga ati nge nzamwica. Aramukurikira, arahunga. Muri uko guhunga kwe aza kugera ahantu asaba Imana ati muri uru rugendo reka nkubwire, nubwo wabaye umunyantege nke, nubwo wacitse intege wenda ukanirwanirira, ariko winginga Imana ikugarukeho. Muri uru rugendo Imana izabane nawe. Aravuga ngo muri uru rugendo nungirira neza ukama ibyo kurya, nungirira neza nkabamaho, nzagaruka ahantu ngushime. Ahahurira na marayika. Arangije arakomeza, ariko ntibyamubujije kugumya kuriganywa. Hano hari abantu bariganywa barabigizemo uruhare, ariko nawe uriganywa utarabigizemo uruhare, nawe turaza kugusengera. Aragenda ajya kwa nyirarume Labani. Ubuzima yabayemo bwari ubuzima bugoye. Aragenda araragira, akaragira adahembwa, ariko igihe kiza kugera aravuga ati ndashaka gushaka, ariko agiye gushaka. Ndagira ngo bikururane n'ubuzima bwawe. Agiye gushaka, baravuga bati rero umukobwa wanjye, barebye ukuntu ari umunyamugisha, yageze kwa Labani haba umugisha nk'uko bawumwatuyeho. Hari igihe ubera umugisha abandi, ariko we n'ubu umunyamugisha. Ndagira ngo nkubwire, ukajya ahantu ukabakorera ugatuneka, bakabona umugisha ariko we ntuwubone. Uze kwibaza impamvu. Yagezeyo kuko yawatuweho, babona umugisha, amatungo aroroka kwa Labani, yumva rwose yaguma aho ngaho akabimbataye. Haleluya. Tugomba kwikura mu bubata bw'ikintu icyo ari cyo cyose. Arangije aravuga ati ndashaka gushaka, ati nakunze Rasheli. Kwa kurigana
kwa kurigana yakoze, arangije nawe ararigana. Witonde muri uru rugendo, ugende neza, wirinde kuriganywa, wirinde kuriganywa kandi wirinde no kuriganya. Kuriganya mu bana b'iki gihe ni ukwambura, urumva kwa kundi nyine umuntu ashaka kuguha nk'amafaranga sha yangiza akaguheza. Ni ikintu cyitwa guheza, ni ikintu cyitwa kuriganywa rwose. Urumva nagira ngo bigusobanure. Noneho rero arangije arakora, akora kwa Labani bakamuheza, aragira baramuheza. Haleluya. Abura ikintu yafata, ariko arangije avuga ati rero noneho ndashaka umugeni iwawe. Wenda akekaga ko ariyo nzira. Arangije ati nibyo, ati kora imyaka 7. Hari abantu bamaze iminsi mu gatuna mwereka imyaka myinshi, uyu munsi turabasengera, uyu munsi ndasaba umushumba mukuru arabasengera. Akora imyaka 7, umugisha winjira kwa Labani, amara imyaka 7 atendera umugore. Bagiye kumuha bamuhareye, bamuha mukuru wa Rasheli atari uwo yakunze, baramumuzanira. Ubundi nyine uko Leya yari ameze ntabwo ariko Yakobo yifuzaga. Hari ukuntu yari yimereye, hari ukuntu yireberaga, hari ukuntu amaso ye yari ameze, uko nyine komantere zivuga, hari ukuntu yari ameze mbese. Ariko kuko baramubwiye bati twe twamuguhaye tubizi, ariko hagomba ko utwara umwana w'imfura M.3. Ati se ko nshaka uriya tankoro, ongera ukore indi myaka 7. Ibaye ingahe sha? Ibaye 14. Ndagira ngo bari imyaka umaze iminsi ukora ibintu abandi bakabona umugisha we ntubone. Uyu munsi uze gusaba umugisha wawe. Haleluya. Imyaka 14 udashyizemo iyo yabanje kuragira abantu bunguka. Arangije imyaka 14 irangiye, ababonye wa mugore yashakaga witwa Rasheli. Barangije aragumya arakora, aravuga ati igihe kigeze rero, aravuga ati ndashaka gutaha. Ampaye Labani ati nkurekure, ati si nkurekura. Nibyo yakoreye yanga kubimuha. Hari ubufindi Imana yamwigishije arabikora, abona ibye, atangira kwiga strategy yo gutandukanya ibye n'ibya Labani. Imana ni nziza, tuyihe icyubahiro. No mu bujiji bwacu igitugarukaho. Haleluya. Cyane cyane iyo dufiteho isezerano. Arangije ntashatse kumusezerera kandi ibyo bihari, abona Labani ntabishaka. Arangije yigira inama yo kumutoroka. Uyu munsi dutorokera Labani kuko iwe ntacyo hatumarira. Yigira inama yo kumutoroka, afata abagore be, afata n'incorekeze nazo yari azifite. Icyo gihe byari byemewe, utaza kuvuga ati twumvise ko yagize abagore 2 yari afite n'inshoreke. Ubu wemerewe umugore umwe, yewe wemerewe umugore umwe, nawe mugore wemerewe umugabo umwe. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Arangije aratoroka, arabafata. Abagore baramukundira, buri abagore dukunda abagabo bacu. Tibe yaravuye kwa se, ariko burya reka nkubwire icyo Imana yafatanije n'akagira ugitandukanye. Haleluya. Baragenda, ariko bagenda Imana yabyemeye ngo Labani arabakurikira. Abakurikiye asanga aranabafata, afite n'umujinya mwinshi, ariko amwereka ibye, basezerana isezerano ryiza. Labani aragenda, Yakobo arakomeza, ariko asigarana ikibazo kimeze gute. Avuga ati nubwo ngiye ariko wa muntu nasize mejeje, nzabonana nawe. Ubu koko nzamukizwa n'iki? Ko nzi ko ari umurwanyi, ko nzi ko bimeze gute, ubu koko nzabigira gute? Ariko Imana yari yabyemeye. Arangije ajya arasenga, asaba Imana ati ko wanyemere ko nzahura n'umuvandimwe wawe, ubu ndakwigize uzabane nanjye.
uzangirire neza. Yongera yinginga Imana. Reka nkubwire muvandimwe, igihe kirageze ko abakunda Imana bagera igihe cyo kuyegera. Haleluya. Hari abantu bavuga ngo rwose ngo ngewe iyo nasenganye n'abantu benshi sinsenga. Hari igihe cyo kwegera Imana ku giti cyawe ukayibwira urugendo rwawe. Komera Imana amashyi. Ukava mu rusaku, ukava mu kivunge, ukabwira Imana. Arongera arayegera. Haleluya. Ngo arayisenga. Tugeze mu bice 32, urumva niho yongeye gusenga ahura na marayika. Marayika araza aramusanga aramubwira ati, kuva uyu munsi nkukuyeho izina Yakobo, ubaye Isiraheli, kuko wakiranye n'Imana na marayika. Ariko bari bakiranye ijoro ryose. Reka nkubwire, kugira ngo Imana igire icyo ikora ni ukuyegera ijoro ryose, ukayegera amanywa na nijoro. Aho ngaho niho izagira icyo ikora ku buzima bwawe. Komera Imana amashyi. Barakirana. Arangije Yakobo aravuga ati, sinkureka utampaye umugisha. Imana ishobora byose. Imana ishobora kugukuraho amazina bakwise. Arangije marayika arangije ngo amukurura inyonga y'itako, amusigira ikimenyetso. Arangije aravuga ngo, kuva uyu munsi ntukiri Yakobo, ubaye Isiraheli. Ati amuhera umugisha aho hantu. Komera Imana amashyi. Imana iguhera umugisha aha hantu. Wisubiremo urugendo rwawe, ariko usaba Imana mu mutima ngo Mana muhera umugisha aha hantu. Haleluya. Imaze kumuhera umugisha aho hantu, ahita izina. Arangije arakomeza. Ibice 33 niho yavuze yagiye kubonana n'umuvandimwe we Esawu. Yari yahuye na marayika. Yamuhaye umugisha. Kandi reka nkubwire, numara kwisuzuma ukimenya, marayika akaguha umugisha, favor izagendana nawe. Ntago uzabura kubona umugisha imbere yawe. Ariko nubwo yari yahuye na marayika, yagumije kugira ubwoba bwa Esawu, agumya kwinginga Imana. Ariko ngo ajya guhura na Esawu, abanza kumutumaho. Amutumyeho bazamubwira bati, n'umugabo ukomeye ufite imbaraga, afite ingabo zikomeye. Ngo Yakobo aratinya. Ariko muri uko gutinya kwa Yakobo, haleluya, ngo arongera yohereza andi maturo, yohereza n'abantu. Ngo nuko Esawu ngo arangije arabimenya ko yageze aho hantu, Yakobo ngo amwemerera kwaza, ngo azamusanganira. Reka nkubwire, yazanye ubwoba ariko no guca bugufi. Uzi wa muntu wahemukiye. Hano hari abantu bahemukiye abandi ariko bagira isoni zo kujya kubasaba imbabazi. Gusaba imbabazi niko kubohoka kwawe. Nudasaba imbabazi ntabwo uzabohoka. Ikintu yakoze, ngo Esawu ngo yagiye kumusanganira, ngo Yakobo ngo yarambararaga hasi inshuro 7. Ibaze, ntago hari kuri aya makaro, ntago hari ngo yagiye arambarara asaba imbabazi, arambarara inshuro 7. Ubwo niko n'abagore nuko. Ngo maze umuvandimwe we Esawu ngo araza aramusanganira, barahoberana bararira, amusaba imbabazi. Ngo arangije aramubwira ngo na ya maturo, ngo Imana nanjye yampaye umugisha, ngo na ya maturo ntayo ngikeneye, gumana amaturo yawe. Komera Imana amashyi. Haleluya. Na ya maturo ntayo ngikeneye, nanjye mu ruhande rwanjye Imana yampaye umugisha. Yakobo arakomeza. Ibice 35 Imana yongera kuvugana nawe. Reka nkubwire, Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri cyangwa ushyizwe. Ndagira ngo Imana yongere ivugane
avugane nawe. Hari ibyo yavuganiye nawe aho wari wiherereye, hari ibyo yavuganiye nawe kwa gatatu, hari ibyo yavuganiye nawe uhura na wa wundi, ariko n'ubu Imana yongeye kuvugana nawe ko ari Imana ishobora byose. Haleluya! Ko nicyo cyaha yakigukiza, nubwo burangare yabukubabarira ikakugarukaho. Komera Imana amashyi. Ishobora byose. Rota sekere boy. Haleluya! Inibwo rero yamugarutseho imubwira ko ari Imana ishobora byose. Haleluya! Ariko yongeraho ijambo, ndagira ngo urisurinye. Nevera ongera usomere kuri icyo gice kugira ngo batahatakaza. Hari ibyo yamubwiye ku bice 32 imubwira ko imuhaye umugisha, atazongera kwitwa Yakobo, ariko yongeyeho ngo ntuzongera kuba Yakobo ukundi. Hari ibintu Imana yakuvuzeho, ariko dukeneye ko ibisurinyaho ikavuga ngo ntibizongere kuba, ntibizongere kuba, ntibizongere kuba. Iryo zina ntibazongeye kuryumva, ntibazongeye kukubona muri ya shusho. Komera Imana amashyi. 3:5. Imana iramubwira iti ndi Imana ishobora byose. Haleluya! Wororoke. Hejuru yaho 20, hejuru yaho 10. Imana iramubwira iti witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo ukundi. Ntuzitwa Yakobo ukundi, ahubwo Isirayeli niryo rizaba izina ryawe. Niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isirayeli. Imana iramubwira iti ndi Imana ishobora byose, wororoke ugwire. Ishyanga n'iteraniro ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka mu rukiryi rwawe. Abami bazakomoka mu rukiryi rwawe. Amen. Komera Imana amashyi. Imana yongera kumugarukaho, ariko irabisurinya. Hari ibintu Imana yavuganye nawe byari biri mu magambo, ariko ubu ngubu noneho hari ibintu Imana iri bureme kandi yatangiye kubirema. Ntibizongera kukubaho ukundi, bikubera uko wizeye. Ubyizeye akomera Imana amashyi. Haleluya! Aho rero niho natekereje kuri nge nawe. Hari amazina bakwise, hari situation bakubonamo bakavuga bati dore ka gapfubye shenge, ariko ntibagira icyo bakumarira. Bakongera bati yo ati dore Madeni nawe aragarutse kuri botiki. Hari amazina bakuziho. Hari aho bakureba bakavuga bati uyu ni indiririzi, bigeze kutwita indiririzi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ishobora byose. Hari aho bakwita ngo nta bwenge ufite. Hari situation ugeramo no kwiga ukibaza niba warize ukabibura, ugashaka igifaransa ukakibura, n'icyongereza ukakibura, warize. Hari amazina bakwitaga, hari amazina n'ubu bakwita, ariko ndagira ngo mu kanya tuze gusenga Imana. Imana iguhindurira izina. Iryo zina bakubonamo ntibazongere kuri kwita ukundi, ngo iwanyu ntibashaka iryo zina. Iryo zina turaryanze mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Aburahamu yavuye iwabo hava ari Aburahamu, arakomeza ari Aburahamu, ariko igihe kiragera Aburahamu, igihe kiragera Sarayi aba Sara abyara umwana. Hari izina bakwise bavuga ngo uri ingumba. Hari Imana ishobora byose. Uyu munsi natumwe kukubwira ngo turasenga Imana ishobora byose, kandi nkubwire ntutekereze ko yabikorera mu minota myinshi. No mu munota umwe Imana ishobora gukora igitangaza ku buzima bwawe. Igihe kiragera umuntu witwa Yabesi arisobanukirwa. Ndumva ndi kuvugana n'abantu muri riterano, ndumva ndi kuvugana n'umutima wawe. Yabesi izina rye ryari gahinda, nyina yari yaramubyaranye agahinda. Arangije aravuga ati ibi bintu ntibibaho. Ndagira ngo ukurure muri situation ya famille yawe, ukurikize muri situation ubamo.
ngo arangije aravuga ngo noneho ubu Imana rero ngiye kuyishaka, ndagira ngo ushake Imana n'umutima wawe wose ihindure situation urimo. Haleluya. Nongeye kukubwira ko ishobora byose. Wari warataye ibyiringiro wumva ko hari bimwe ishoboye n'ibindi idashoboye, ariko ishoboye byose. Ikomera amashyi. Gahinda arakugendeye, aravuga ati ibi bintu ndabyazi. Uzi ko hari abantu bizera bakajya no mu rukiko kwanga izina babise. Niba barakwise sembwa uti jye sindi sembwa, ngiye kuva uyu munsi niswe mugabo, ukagenda ukabisinyira. Ndagira ngo uyu munsi wiyita izina nurangiza urisure uvuga uti Imana ndashaka kwitwira izina. Haleluya. Haleluya. Ariko ndi kuvugana n'abantu murahari. Haleluya. Abantu turi kumwe. Haleluya. Arangije aravuga ati rero Mana, maze gusobanukirwa ibya mama na situation yaranimo, ntimwite kuri situation y'ababyeyi banyu niba barabayeho bababaye, ariko natwe dukeneye guhemburwa n'Uwiteka kuko niwe wenyine. Yesu yaravuze ngo nimuze mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura. Niwe waturuhura, uwo mwami tumukomera amashyi. Haleluya. Ngo arangije aravuga ngo ugende gahinda, ntago ngomba kuba muri situation y'agahinda. Avuga ati Mana, icyamuka mu mugisha, ndashaka kukubwira umugisha. Umugisha tandukanye n'ubutunzi. Hari ubutunzi wagera ntuboneremo umugisha. Dawidi yagize umugisha, ariko Sawuli yagize ubutunzi. Ubutunzi bushobora kukurimbuza, ariko umugisha ntushobora kukurimbuza. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Ati cyamumugisha, ukamumugisha, ukanyagurira imbago, ntago ukeneye kwaguka. Ngo ukuboko kwawe kwiza kukabana nanjye. Ukuboko kwiza kw'Imana ni favor, ni faveri y'Imana. Ngo kandi ukandinda ibyago ntibimbabaze. Urumva atarasenze neza? Urumva udakwiye gusenga gutyo? Haleluya. Ibintu byose bikubiyemo ubuzima bwose, harimo umugisha, hari kwagurirwa imbago, hari favor y'Imana, kandi Imana ikaturinda ibyago ntibitubabaze. Urumva nukuba mwisi usa nkaho uri mu ijuru. Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. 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 Rega hari ibyo turi kwatura. Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Imana ikwagurira imbago mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Imana ikurinde ibyago. Komera Imana amashyi. Imana ibikurinde. Arangije Uwiteka ngo amuhe umugisha. Yawumuhereye aho pare aho. Imana iguhera umugisha ahantu ni ahantu h'umugisha. Haleluya. Aho ngaho ni Imana yamuhereye umugisha. Arangije ahindurwa umunyamugisha. Ndi kukubwira ngo Imana ishoboye guhindura izina ryawe. Imana ishoboye guhindura situation wari urimo. Imana irabishoboye. Haleluya. Undi muntu twavuze kuri Aburahamu, tuvuga kuri Yabesi, ariko hari abantu babona umugisha bakawukereza. Hari n'ubutunzi butera ivutu. Haleluya. Hari umwami witwa Nebukadinezari yariyemeye, ubutunzi bumutera ivutu, ariyemera ibintu by'Imana arabikoresha, mbese yangiza isura y'Imana mu byaha no kubyahisha n'iby'Imana, ingeso zitari nziza. Ariko igihe kiragera Imana iramuca. Imana uzi ko igica umuntu ikaguca, iramuca, imukura ku bwami, iragenda imushyira mu ishyamba imyaka 7. Guverinoma irakora, abaminisitiri baraterana. Hari igihe Imana ijya guca ukahaba udahari, abantu ntibanakubone kubera kutizera Imana ishobora byose. Ndagira ngo nkubwire ngo wizere Imana ishobora byose. Iyo ukeresheje rero Imana ishobora byose, Imana ijya guca. Umuntu witwa Herode nawe nuko. Herode we
ngo yavuze neza, yarwanyije intumwa, avuga neza, abantu baravuga ngo aravuga nk'Imana, nawe yumva abaye Imana, ngo arangije ngo marayika w'Uwiteka aramukumbanya. Ndagira ngo wirinde umwuka wo kwishyira hejuru. Ntago uruta Imana, uri umuntu n'Imana ikaba Imana. Komera Imana amashyi. Marayika aramukumbanya abinyaho ngaho. Icyubahiro ni cyane, icyubahiro ni cyane. Haleluya. Hari n'igihe ubwira umuntu ukambwira uti Imana icyubahiro cyangwa uhaguruka ukabona yakomeye, ukabona yagaye, ukabona isi ntahiriho. Reka nkubwire, ca bugufi, icyubahiro ni cy'Imana. Umunsi umwe wo mubiri ushobora kuwureba ugasanga wabaye ububore. Dukeneye kubaha Imana, tukayizera nk'ishobora byose, tuyikomera amashyi. Herode nawe Imana iramukumbanya bakabarore. Abantu uzi ko bamenya ko n'Imana ishobora byose. Uzi ko abantu bashobora kubona ikintu kibaye ku muntu naho cyaba ari kibi bakamenya ko Imana ishobora byose. Ariko ndifuza ko abantu bamenya ko Imana ishobora byose wowe igukoreye icyiza. Komera Imana amashyi. Twageze ku ijambo rivuga ngo ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Ngo arabaza ati ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Hari ibintu Imana ikora isi itashobora. Haleluya. Hari ibintu Imana ikora isi itashobora. Ibyo abanyabwenge batakora, ibyo utagura mu masoko, ibyo byonyine bitungwa n'Imana yonyine. Komera Imana amashyi. Rero tuvuze kuri ibi, hariho inkuru za mutunzi, harimo by'uko umutunzi adakwiriye kwinjira mu bwami bw'Imana. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo twese uwemeye Kristo yinjira mu bwami bw'Imana. Rero nashaka kukubwira iby'isi itakora. Umwana cyangwa undi muntu ashobora kubatwa n'inzoga, akabatwa n'ibiyobyabwenge, akabatwa n'ubusinzi bukomeye, akananira polisi, akananira umuryango ugaterana, bakavuga bati mwana wacu ubu uratunaniye, bakamushyira ku giti, bakamujyana Iwawa, bakamugarura, agatesha umutwe karitsiye, agatesha umutwe abantu. Ndakubwira ngo Imana yacu igira gute? Ishobora byose. Iby'isi itashobora Imana irabishobora. Haleluya. Hano dufite ubuhamya bw'abantu bari barananiye polisi, bari barananiye prison. Uzi kugera no muri prison ukananirana. Bari barananiye imiryango, bari barananiranye pe, ariko Yesu abageze. Uwo Yesu mumukomera amashyi, ndamukunda, ni intwari. Ni wundi ugusanga, akagusanga mu buriri wafunze, akakubwira ngo va muri ibyo, ngenda guhamagaye. Komera Imana amashyi. Iby'isi itashobora, ibyo tutagurira mu masoko bitungwa n'Imana yonyine. Komera Imana amashyi. Ndagira ngo niba uzi ko isi itari kugushobora, ukaba warashobowe n'Imana, utere haleluya. Hano uyitere kandi urahari. Hari n'uwo ndi kubona yitere wicaye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ibyo ni ibihamya ko Imana ishobora byose. None ubwonko burakora, uratekereza neza kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu. Hari abantu batatekerezaga neza, ariko ubu bwenge bwasubiye kugiye kubera ko Yesu ashobora byose. Tumukomera amashyi. Hari abagabo Imana yafashe, hari abagabo Imana yafashe bari barananiranye. Ariko ndagira ngo nkubwire, nawe tuvuga na online, birakeneye ko wizera Imana, ukava muri logique. Iby'isi itashobora, iby'abana b'abantu batashobora, ku Mana birashoboka.
komera Imana amashyi. Imana yagize neza, ni Imana. Icyo nicyo ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Imana kugukura mu byaha, ikagukura muri kariya kavuyo, yarangiza ikakwemerera ubugingo buhoraho. Iyo Mana wayikomeye amashyi. Imana kugukura muri cya gisekuru, ikagufata ikakurandata, ikakuvana muri bwa bukene, muri bwa butindi, none ukaba uhagaze. Niki kitavuga ko Imana ishobora byose? Yikomera amashyi, ikwiye gushima. Iyo rero niyo naje kukubwira, iyo ni yayindi ikora ku bwonko bw'umuntu ikabuhindura. Uwari umugome akaba umwana w'Imana. Haleluya. Aho ngaho tugiye rero, kuko n'igihe cyagiye, ku ijambo rindi twasomye ni iry'umuntu wari kuri kidendezi cyitwa Betesida. We amaze igihe kirekire arwaye. Ayo makuru turayazi, n'itorero ryacu ryitwa Betesida. Haleluya. Ujye urivuga neza, Betesida ntabwo ari Betsaida, ntabwo ari umudugudu. Ujye ubyandika neza ubifate. Uwo muntu rero ngo yaramaze igihe kirekire arwaye, yarabuze uwamukuramo. Urumva hano hari abantu bamaze igihe bashaka akazi, bareba abandi bate, abandi bagira babo, nibura babajyanye muri butike, abandi bagira babo babapistonye. Ngewe ubu biragenda bite? Ariko nagira ngo nkubwire ngo Yesu najya kuza afite uburyo ari buzemo direct, adaciye kuri abo bose. Wowe umwiringira ashobora byose. Arangije aravuga, Yesu ngo ahageze asanga amaze imyaka 38. Wari uzi ko ibyo bihe uri gucamo Yesu abizi? Azi n'imyaka ubimazemo? Arabizi, arabizi. Arangije igitangaje, wa muntu yari ifite ibibazo bye, ntigeze amenya ko Yesu yahageze, ntiyaranamuzi. Rero reka nkubwire, Imana yaje aha hantu, ubu yaje no gufasha na ba bandi batizera, na ba bandi batari bamuzi. Yesu ahageze atangira kumubaza ibibazo. Aramubwira, turashaka gukira. Ati, ndakira nte? Ati, ko abandi bafite ababanagamo. Ubu ndagira ngo nituza gusenga ntujye mu by'abandi, urebe ibyawe. Haleluya, haleluya. Ubu hari umuntu mu kanwa kahora avuga ngo abandi, Imana yabahaye peteroli bahaza. Imana wijya mu by'abandi, jya mu byawe. Haleluya. Iyo babagira bene wabo, iyo babanazemo ikidendezi kindurije barakira. Ariko icyo nakundi iyo muntu, nawe ntago yarambiwe, imyaka yarahamaze. Ndagira nkubwire, Imana ishimwe kutarambiwe gusenga. Wikomera amashyi menshi. Nubwo hari abandi bamerewe neza, ariko ntiwarambiwe, nta kibazo. Imana yabikoreye ko atarambiwe. Ubu hari abantu barambiwe babivuyemo, ariko Imana ishimwe kutarambiwe. Ntabwo yarambiwe, arategereje. Ariko mu gutegereza ko yahuye na Yesu, Yesu ahageze. Vuga ngo Yesu ahageze. Aramubwira ngo noneho wikorera uburiri. Ibyo yamubwiraga ntiyabyumvaga. Yarahanze amaso kuri marayika, yarahanze amaso ku mazi, yarahanze amaso, yahoraga areba ko yihinduriza tu. Yarahanze amaso ku bandi bantu. Ninde wanagamo? Nawe reka guhanga wakunaga muri kariya kazi. Reka guhanga amaso kuri uriya watanga ruswa. Oya, hanga amaso Uwiteka. Komera Imana amashyi. Ngo arangije aramubwira ati, rero haleluya, fata uburiri bwawe wikorere wigendere. Yesu aje kukubwira ngo nubwo umaze igihe ku kidendezi utegereje, nubwo nta wakurebye, nubwo nta wakunazemo, nubwo abantu bakwirengagije, nubwo abantu batakwitayeho,
nubwo abantu bahagutaye, umuntu mubana mu kigeragezo umwaka, imyaka 2, ariko umwana w'umuntu ararambirwa, nabo bababarire. kandi niba ntababanye nawe muri icyo gihe, ariko Yesu azanye itangazo rikubwira ngo wikorere uburibure bwawe ugende. Sinzi igihe umaze muri ubwo burwayi, sinzi igihe umaze muri icyo kigeragezo, ariko ufate uburiri bwawe wigendere. Uyu munsi Yesu arashaka gukemura ikibazo, ariko birasaba ko mwizera, wizera ko ashobora byose. Haleluya. Nawe utamwizera, nawe utamumenye, uyu munsi umwizere, umuhe ubuzima bwawe, aragira icyo akora ku buzima bwawe. Uriya ntago yari amuzi, ntago yari azi ko Yesu yaza. Nawe ushobora kuba utari uzi ko Yesu yagutabara kuri icyo kibazo ufite, ariko Yesu aje kukubwira ngo byose birarangiye. Tugana ku musozo. Haleluya, haleluya. Reka dusome mu Efeso ibice 3:20-21. Umubyeyi wacu arongera mfashe. Haranditswe ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo. Icyubahiro kibi cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Nuko ibasha gukora. Ushobora kubatekereje bito. Nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo dutekereza. Haleluya. Ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo. Ibasha zidukoreramo. Reka nkubwire, Yesu yatanze ubutware, Yesu yatanze ububasha, amaze kugenda yabusigiye intumwa nazo zabusigiye abandi. N'uruhererekane kugera kuri aba bashumba kugera natwe. Haleluya. Ni wizerera ijambo riragukorera. Haleluya. Ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira byose. Hari ibintu wibwira ukibwira ko bitashoboka, ari byo nakubwiye ngo logikuma ushobora kureba ugasanga Imana idashobora kugukiza ubwo burwayi, ushobora kureba ugasanga Imana idashobora kugukura muri situation, ariko ishobora gukora ibiruta cyane. Vuga ngo ibiruta cyane ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo ngo icyubahiro kibi cyayo. Haleluya. Mu itorero muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Komera Imana amashyi. Imana. Haleluya. Mukanya tugiye gusenga. Imana ishoboye kugukura muri icyo kigeragezo ufite. Irabishoboye. Imana ishoboye kugukiza ako gahinda. Imana ishoboye kugukiza iyo ndwara. Ikibazo ni uburyo uyifata, ikibazo ni uburyo uyizereramo, ikibazo ni uburyo uyegera. Imana irabishoboye. Imana ishoboye guhindura amateka ya. Irabishoboye. Vuga ngo irabishoboye. Imana ishobora kuguhindurira izina. Ni Imana ishobora byose. Imana yo mu ijuru ukwiye kuyishaka, ukwiye kuyegera, ukwiye komatana nayo, ukwiye kuyizera, kuko na bya bindi utibwira n'ibyo utazi Imana irabifite, n'ibyo itavuze izabikora. Bisaba kuyizera yikomera amashyi. Haleluya. Nongeye kugutangariza itangazo ko Imana ariyo nyir'ububasha bwose. Haleluya. Ishoboye kugukiza, ishoboye kugutabara, ishoboye kukurwanirira, ishoboye kukuburanira. Imana ishobora byose. Yesu ubundi yihishurira mu butabazi bwe. Ubundi Imana yagutabaye niho ubona imbaraga zayo. Nibyo rwose
gukizwa no gukiranuka n'ibigeragezo n'ibizabura kutuzaho, ariko no mu bitugerageza Imana igiducira kanzu. Ariko nongeye kukubwira ngo imbaraga z'Imana zihishurira mu butabazi bwayo. Yikomera amashyi, Imana nikurengere, Imana nigutabare. Imbaraga z'uyu munsi izo numva muri iri teraniro nizihishurire mu butabazi, izigutabare kurengera. Haleluya. Kandi Imana igitwambutse inyanja z'ibiturushya n'ibitugerageza. Ibyo ni ibintu nakubwira. Imana ni inyabubasha. Imana igaragaza imbaraga zayo mu butabazi bwayo, kandi Imana igitwambutse inyanja y'imibabaro n'agahinda ikatujyana heza. Kandi ikora ibiruta cyane ibyo dusaba. Ya yindi ikora ibidashobokera abana b'abantu, no mu ijuru izahatugeza nituyizera tugakiranuka. Mukomere Imana amashyi menshi. Ndashoje. Ni ikihe cyifuzo ugiye guhagurukana? Ni irihe zina bakwita? Ni ikihe kintu wifuza turaha ko Imana yahindura ku buzima bwawe? Uhaguruke tugusengera Imana. Haguruka. Hari izina bakwita, hari situation urimo wabonaga ko Imana idashoboye, ariko ukaba wumvise iritangaza. Ni Imana ishobora kuguha abana, ni Imana ishobora kugukura ku izina ryitwa amadeni ikakwishyurira, ni Imana irema akazi kavanaho izina ubushomeri. Ni Imana ishobora byose. Haleluya. Reka ninginga umushumba wacu aza dusengere. Ni uburwayi se? Ni igisebo umaranye iminsi? Ariko ngo kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara. Reka adufashe. Reka dukomere Imana amashyi kubw'amagambo yose twumvise. Imana nk'umugisha uza Claudine, Imana ikongera imbaraga n'inkomezi. Kandi iki Imana ivuganye nawe irahuye ngo ni Imana ishobora byose, kandi ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twebwe ubwacu dusaba tunanibwira mu mitwe yacu. Irarengeye, ishobora gukora ibirenze ibyo ngibyo. Ubu rero icyifuzo uzamuye, niba hari ibyo wanze ku buzima bwawe, niba ari izina ribi, niba ari situation mbi, kreya indi, tegeka indi, atura indi situation. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Niba wari magorwa witwe mugisha. Niba wasabaga tangira ubone nawe ahubwo wahagije umudugudu. Hari amahanga menshi abayeho ku bwawe. Haleluya, haleluya. Niba abandi bahaha bakaronka wowe ugataha uko waje, tangira ubone ko kuva uyu munsi wa none hari icyo ugiye kubona. Niba hari favor y'Imana yari ku bandi, tangira ubone ko kuva uyu munsi Imana wiringiye wizeye hari uko kwiza ko Imana kugiye kubana nawe ikakugeza aho utigeze ugera, ndetse no mu muryango ukabitabaza rimurika bakazavuga ngo Imana y'akanaka izaba Imana yacu twese nk'umuryango. Bwana Yesu asifiwe sana. Rambura amaboko yawe dusenga Imana. Urakoze, urakarama Uwiteka Umwami nyiribihe. Tugushimira urukundo rwawe n'ubuntu bwawe. Tugushimira ijambo ryawe ryiza kandi rizima. Wirahiye wagaragaje kuri Imana. Wirahiye uragaragaza ko ushaka gukorana n'ubwoko bwawe, bakagira icyo banga, bakagira icyo bakora kugira ngo basingire umugisha wawe. Reka ukora imirimo ikomeye kandi itangaje. Icyo banze ni cyangwe rwose, icyo bashaka ni cyize rwose. Kubite hasi imbaraga mbi zose zarwo kubarwanya. Burizemo gahunda zose z'umwanzi ku buzima bwabo. Imivumo n'imitongero ikubitwe hasi. Ahubwo bahaguruke bahagarare beme, bagirirwe neza n'imbabazi nyinshi n'Imana yacu. Uyu munsi bahindurira amateka, bahindurira amazina. Kandi kuva uyu munsi wa none ugira icyo ukora ku buzima bwabo, bimenyekane ko iteraniro ry'uyu munsi warihirika riho umugisha. Uri Imana ya hafi na kure. Uko dusenze turaha n'abakurikiye iri sengesho, abakurikiye iri jambo, nibagirwe naryo, nibaremwe naryo, nibahindurwe naryo, nibahabwe umugisha kubw'iryo jambo ndetse n'isengesho dusenze. Maze bimenyekane yuko Imana iherekeje ijambo rya kugira ngo risohoze. Kuko tukwiringiye, utwaguriye imbago, udukwiye igisuzuguriro. Ugize icyo ukora ku bwoko bwawe Mwami w'amahoro, ndetse n'abera bose n'igihugu cyacu.
kakuboko kwiza kutaheze ngo kunanirwe gukora nikurambukire gusoza ibyo natwe turishimye twakiriye impuhwe zawe n'imbabazi zawe n'umugisha wawe tugukomera amashyi tugukurira ubwatsi kubikoze mu izina rya Yesu umwami wacu amen. Imana y'umugisha. reka ninginge revera azadufashe kugira ngo ahamagare abakizwa, ariko ushobora kuba uri hano ko kutaramenya Imana kandi ukeneye n'uwo mugisha. Ndakugira ngo nkubwire ngo aha waje ni ku kidendezi Betesida, ngwino umenye Imana, Imana ihindure n'izina ryawe mu izina rya Yesu. Murakoze.